Mu kiganiro cya mbere twakoze ku bijyanye n'inkomoko n'igisobanuro cy'insigamugani ngo yaje nk'iyagatera ushobora no gusanga kuri channel yacu kiraho hejuru ku kirahure cy'ikoresho urimo gukoresha reba ugisangeho niba utaracyumvise. Twasobanuye uburyo iyi mvugo ngo yaje nk'iyagatera ifite amateka yihariye mu buvanganzo nyarwanda ndetse n'inkuru abanyarwanda bagiye bahererekanya. Nk'uko igitabo Ibirari by'insigamigani umubumbe wacyo wa mbere wo mu 1980 kibigaragaza ndetse n'andi makuru twakusanyije abanyarwanda bavuga, iyi nkuru ivugwa ukubiri. Haravuga ko inkuru ngo yaje nk'iyagatera, iyo nsigamugani nyine ikomoka ku mugabo witwaga Gatera w'Itanda na Ruzizi ho mu Buganza ngo wakoze amahano. Uyu mugabo ngo yakundaga abagore cyane, yaratwawe nabo ku buryo mbese yavaga ku mugore umwe ajya ku wundi, yarabigize nk'umukino byaramwokana. Rero byaje kuba agahebuzo n'agahomamunwa ubwo yarongoraga umukobwa w'inkumi w'ikirongore wari umaze igihe gito arongowe, akanamurongorana na nyirabukwe wari ugerageje gukomakoma ati nyabuna usigaho, ibi ni iki ukora? Nuko biba iciro ry'imigani. Ubwo ni uburyo bumwe bwa mbere abanyarwanda benshi bavuga ko bwaba bwarakomotsweho n'iyo mvugo ngo yaje nk'iyagatera. Icyakora nk'uko twari twabikomoje muri iki kiganiro cya mbere, hari n'abavuga ko noneho iyo nkuru ishobora kuba yarakomotse ku wundi muntu. Uwo rero akaba ari umusore witwaga Gatera ka Rwamu, uwo yari uwo ahitwa Kugasoro na Mutende, akaba nawe ngo yari yarokamwe n'ingeso y'ubusambanyi no gukunda abagore, ariko we noneho akaba yari umusore ukiri muto. Mu kiganiro cya mbere rero twagarutse kuri Gatera, uwo mugabo w'Itanda na Ruzizi mu Buganza. Muri iki cya kabiri rero nk'uko twabibasezeranyije ndetse twanabisabwe n'abakurikira ibiganiro byacu, tugiye kugaruka noneho kuri iyo nkuru ariko noneho ishingiye kuri uwo musore Gatera wo Kugasoro na Mutende mu Nduga. Njyewe rero muri kumwe nk'ibisanzwe nitwa Ntirumara Intwari Nkunda Amahoro, urimo gukurikirana iki kiganiro kuri channel y'Ikinyarwanda n'umuco nyarwanda. Guhaye ikaze cyane, tuganira ku mateka y'u Rwanda, kunonosora ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda ndetse tukanaganira ku muco wacu. Niba rero uri mushya ari mu bwa mbere uje, ndagushishikariza kujya ushakira ibiganiro byacu kuri iyi channel nyine kugira ngo umenye byinshi ku mateka, ururimi ndetse n'umuco. Niba rero kandi ukurikiranye iki kiganiro ariko ukaba utarakora subscribe, yikore kugira ngo udushyigikire kandi ntuzacikwe n'ibiganiro dushyiraho buri minsi ibiri iyo byagenze neza. Kandi ntidukunda kubatenguha, urumva rero ko wajya uhorana amakuru mashya, tukanungurana ibitekerezo ku muco, ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'amateka y'Abanyarwanda kugira ngo turusheho kubisigasira kugira ngo bitazime. Murakaza neza rero mwisange kandi ubane natwe kugera iki kiganiro kirangiye, kugira ngo wumve noneho mu buryo bwuzuye inkomoko y'iyo mvugo ngo yaje nk'iyagatera. Yego, ubwo rero dutangira. Uyu musore Gatera wo Kugasoro na Mutende yakuze ari umwana nk'abandi akaya ndirimbo, ariko noneho uko agenda akura agimbuka akagaragaza utugeso two gukunda abakobwa n'abagore cyane bikabije. Mbese kandi murabizi ko mu muco wo hambere ntabwo ibintu byo kwirara mu bagore n'abakobwa cyane cyane imburagihe ukiri umusore byabagaho. Wagombaga kuba uri imanzi, umukobwa nawe ari isugi, imiryango ikarambagizanya abaranga bakamenya neza ko imiryango ku mpande zombi ari nta makemwa, nuko imiryango igahura ikemeranwa gufata irembo, ryamara gufatwa bagasaba umugeni bamuhabwa bagakwa, ukabona ukarongora ukaba umugabo wari umusore undi nawe yari umukobwa. Ariko Gatera we ngo yari umwihariko, iyo ngeso ayadukana akiri umusore ndetse ikomeza no kumwokama. Nuko rero nk'uko nari mbivuze nyine, ise yitwaga Rwamu, ni ukuvuga ni Gatera ka Rwamu. Nuko bukeye umunsi umwe ise amutuma ibwana mukari ku nshuti ye yari ituye Isave,
amutumayo nyine kumwe umubyeyi atuma umwana atingira ahana nkuko wenda natuma umwana wanjye imusanze cyangwa se nkanamutuma wenda muri Gisagara n'urugero ubwo ndimo kugenda ndeba ahantu kure amutumyeyo rero umva rwari urugendo rurerure Gatera aragenda ariko ageze imwurire ahitwa imwurire muri Save ashaka kunywa itabi nuko ashaka kongeza atekera nuko abona urugo hafi aho ngaho ajya kurusabamo igishirira kugira ngo akongeze itabi atekere ariko akigera muri urwo rugo asanga hari umukobwa w'inkumi w'ikirongore wari umaze igihe gitoya aronguwe akiri umugeni akinateze amasunzu dore ko kera umukobwa ugiye kurongorwa babanzaga kumutega amasunzu meza nuko bakanamushakira inkanda nshya yabaga ari uwo mu muryango wifite bakanamushakira ibirago inyegamo igihe yabaga bafite amikoro n'ibindi kugira ngo ajye kurongorwa afite ibintu uwo rero nawe yari agiteze amasunzu amaze igihe gitoya arongowe nuko umugeni agikubita amaso Gatera abageni ba kera bagiraga isoni bakitinda kwitinda niba ubizi cyangwa se bikaba bigucanze tumenyesha muri comment gusa kwitinda ni kumwe umuntu aba ari mu nzu yifashe atajya hanze nyine wasanga wenda yari ataranatwikururwa kugira ngo bamwemerere kujya mu mirimo mu buzima busanzwe yahise rero yihina mu nzu mu kirambi kubera gutinya Gatera w'umugabo yari abonye atazi by'isoni z'abageni ba kera ariko Gatera kubera yangeso ngo itarara bushyitsi yari yaramwokamye akimukubita amaso arabye indimi amazi yuzura akanwa akawamwe wamunyamerwe ngo wakubise yasekurume amazi amaso akuzura akanwa arimo avugishwa nyine kubera amerwe ahubwo aho amazi atakuzuye akanwa amaso ngo niyo yakuzuye rero nawe yamukubise amaso arabye indimi mbese aramwifuza cyane nuko yigira inama yo kuvuga ati mukobwa ndamubona nte ese nakora iki yigira inama rero yo kwirwaza araremba arashishira ku manywa y'ihangu ahinda umushyitsi akomanya amenyo wa mukecuru amwitegereje wa mukecuru nyine nyirabukwe w'umukobwa wari bicaranye aho ngaho igikari amwitegereje amugirira impuhwe arebye umuntu w'umusore ushishira kumanywa y'ihangu akomanya amenyo ati koko ashobora kuba arwaye nuko amugirira impuhwe aramusasira rero amuha umwerera amata y'umwerera aramuryamisha ati banza ugarura gatege Gatera arakomeza arirembya koko amera nk'umuntu waheze mu buriri warwaye wahwatiye kugisasira akomeza kwirwaza yarirwaje ndetse buranira agihara kirembesheje ndetse ku mugoroba banamufunguriye bamuhaye ibyo kurya arihaga arirukisha kugira ngo agaragaze ko koko arwaye bikomeye byanyabyo atari utuntu two kutamera neza tw'akanya gato yarirembesheje bikomeye kugeza ubwo na nyiri urugo yamaze gutaha mu kagoroba yagize ubwoba ati none uyu mugenzi yangwira mu rugo nabigenza ne ariko arihangana ati n'ubundi ntabwo namwirukana ntabwo namusenzerera arembye atya muri iri joro n'ubundi ntacyo naba nkoze yagwa mu bikingi byanjye atarenze umutaru n'ubundi bikankoraho nuko bukeye ataragira ikindi kintu na kimwe akora nyirurugo ahamagara Gatera nkubwa nyine uwo mugabo sebukwe w'umugeni ati urumva umerewe ute Gatera niko kumusubiza kugira ngo atamuca intege ati ndumva ndimo kugenda noroherwa ntabwo nyirembye nka nijoro yamusubije atyo agira ngo amuhe icyizere atumva akomeje kuremba akaba yamuhinda akamusezerera atabonye icyo yashakaga adasambanyije wa mukobwa kuvuga ibintu mu magambo yabyo nuko Gatera rero akomeza gusa n'uwirwaje icyakora nyirurugo abonye ko arimo kugenda agarura gatege nuko niko gukingurira inka ajya kuzahura anajyana n'umuhungu we yari afite umuhungu umwe uwo muhungu nyine ari nawe umugabo wa mukobwa wari umugeni wari umaze igihe gito ashyingiwe nuko barajyana nyine kwahura inka basiga umukobwa
n'umukecuru nyirabukwe mu rugo ndetse na Gatera wari umugenzi wari waharembeye. Hashize akanya gato, umukecuru nawe yihina munsi y'urugo ajya kubagara ibishyimbo. Urumva ko rero mu rugo hasigaye umugeni wari urimo akora uturimo two mu rugo dutandukanye mu Rwanda rwo hambere, ndetse na Gatera wari wigize indembe ashishirira mu buriri. Bagitirimuka bose rero abonye ko batirimutse, ava mu buriri bwangu n'imbaraga nyinshi rwose utanamenya ko igeze kurwara, ariberege afite imbaraga. Nuko asingira wa mukobwa aramugundira, aramufata, baragundagurana barakirana, ashaka kumusambanya ku ngufu. Umukobwa yihagararaho akora ibishoboka byose, ariko Gatera urumva yari akiri umusore, wasanga wenda yari anamaze iminsi avuye mu itorero agifite ibigango, nuko amurusha imbaraga aramusambanya. Uko rero yakabikoze, wa mukecuru ava kubagara ibishyimbo araza asanga bakibirimo. Nuko induru ayiha umunwa avuza akamu ati nabona ishyano, nabona ishyano. Urambonera uyu muburagasani w'umugeni w'umukobwa utangiye gusambana akiri umugeni atanateye kabi? Ataka saa kumiro koko? Arumirwa rero atera hejuru ati nimuntabare, nimuntabare. Nuko ariko Gatera yumvise ko uyu mukecuru arimo gutaranga umukobwa, mukazana we amushyira hanze biramurenga. Nuko agira bwangu aranyaruka amusanga hanze, amufata ku munwa, amubuza nyine gukomeza gutera induru, amwinjiza mu nzu. Nuko nawe basa n'abagundagurana, ariko nawe amukorera ibyamfura mbi nk'ibyo yari amaze gukorera umukazana we, nawe aramusambanya. Nuko umukobwa abibonye atyo arumirwa ati akanakumiro, ariko aragenda ahagarara ku muryango wa nyirabukwe w'inzu nyine ya nyirabukwe na sebukwe, kugira ngo amuvugishe amwihimuraho amwishongoraho. Nuko umukecuru asohotse ati mbe mukecuru, yewe nyogoku, ko numva nihagira, wafashwe ute? Wafashwe ryari? Byakugendekeye bite? Numva yashakaga kumuninjura, ashaka no kumubaza ati se ko wanyihaga, ko wandenganyaga, wowe bigenze bite? Nuko ariko umukecuru aramwara cyane, abura aho kwirwa, abura n'icyo asubiza, abura icyo yavuga. Nuko aravuga ati mwana wa, si ibyo ubonye, si n'ibyo mbonye, byose nakumiro. Ataho kumva nkubwire ibi byose ngo miru. Iryo jambo rero miru yaramubwiye ni imvugo izimije, yashaka no kumubwira ati uramenye, ceceka nanjye ceceke, ibimbayeho n'ibikubayeho n'agahoma munwa, reka tubiceceke turyumeho, twe kwishyira hanze, twe kwitaranga bye kugera kure. Nuko mu gihe bakiri aho ngaho hanze bakiririmba, urwo babonye bumiwe batangaye, Gatera we aba arabadutse abacaho, ariyandurukira yikomereza urugendo, asiga akoze ayo marorerwa birarangira. Icyakora umukecuru akiri aho n'umukazana we bumiwe bifashe ku munwa, bya bindi ngo bifashe mapfubyi, kakamu yari yateye ya nduru yavugije yahuruje koko abaturanyi nk'uko yabishakaga. Nuko araza, abaturanyi bose baraza barashika, igiturage cyose mudugudu barashika, bahurira aho ngaho, ibintu babisubiza hasi babihera mu mizi. Nuko birangira bamenye ko ari iyo nkuru nyine y'uwo musore Gatera wari umaze gufata ku ngufu uwo mukobwa ndetse na nyirabukwe mu buryo bw'igitangaza. Ni ibintu bitari bikunze kubaho, bitanabagaho mu by'ukuri mu Rwanda rwo hambere. Babasha no kumenya rero ko uwo musore nyine yitwa Gatera, wumva umukecuru n'umukobwa babuze uko babigenza, bavuga inkuru yose uko yagenze. Kuvugwa rero rubanda iyo nkuru barayandurukana, Gatera hinduka iciro ry'imigani. Ikintu cyose kije ari ingundirizi, kikibasira umuntu, kikamukoresha ibintu adashaka ku gahato, n'ibyo atari yiteze atanatekerezaga, batikikije nk'iya Gatera. Imvugo kandi Abanyarwanda banayikoresha bashaka kuvuga ko ikintu cyatunguye umuntu atari abyiteguye. Nk'iyo utunguye umuntu ukajya kumureba cyangwa ukamukorera ikintu cyangwa ukamubwira ikintu umutunguye, nta makuru na mba yari abifiteho, icyo kintu kiri bubeho, bavuga ko waje nk'iya Gatera. N'iyo nkuru rero isobanura inkomoko, imvo n'imvano, iyo nsigamugani twayisobanuye mu kiganiro cya mbere, tugereranya
inkuru ivuga ko ikomaka kuri Gatera witanda na Ruzizi mu Buganza. Ubu tuyigarutse muri iki cya kabiri, noneho tuvuga kuri uwo Gatera wo ku Gasoro na Mutende mu Nduga mene Rwamu. Nahawe rero ho kugereranya ukatubwira muri izi nkuru zombi urumva zitandukaniye hehe, urazumva ute, iyo wakunze kurusha indi ni iyihe, mbese iyo wumva yaba ari ukuri kurusha indi ni iyihe, kuko hari abavuga imwe n'abandi bakavuga indi. Zombi rero tukazimenya mu mateka y'u Rwanda. Yandikira rero muri comment umbwire uko wabonye iki kiganiro, niba wagikunze kandi ntiwibagirwe gukanda like kugira ngo YouTube ibashe kukigeza ku Banyarwanda bari mu bice bitandukanye bakunda umuco, ururimi ndetse n'amateka yacu. Mwakoze cyane rero gukurikira iki kiganiro, naho ubutaha mukomeze gukurikira ibiganiro bya Channel Ikinyarwanda n'umuco nyarwanda.